bituma bibiri igenda igaragaza umukiranutsi w'Imana. Hari aho Dawidi yavuze ngo Uwiteka azamushorera. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Naho yahura n'ibigeragezo yaravuze ngo amakuba n'ibyago bye ni byinshi ariko amukiza muri byose, haleluya. Tugerageza kwirwanirira no kwishakashakamo imbaraga z'uburyo butandukanye umuntu akaba yacaha agacisha muri ubu buryo, ariko umukiranutsi naho yahura n'ibyago, naho yahura n'amakuba, ntabwo biravuze ko bitazaza. Imana nitugirire neza. Dawidi yaravuze ngo kuva ndi umusore dore none ndashaje, sindigera mbona umukiranutsi aretswe ngo cyangwa se urubyaro rwe ngo rusabirize ibyo kurya. Ibyo ushobora kubivuga ha ko naburaye se kandi ntacyo nakoze cy'icyaha, ariko Bibiliya ntiyavuze ngo uzicwa n'inzara, ntibishoboka. Imana nishimwe, mukiranutsi w'Imana afite amasezerano nakiranuka menshi. Uzabona n'abakuzengurutse n'abakugose mudafite ibingana, ariko uzakiranuke. Imana itugirire neza. Ujye ukiranuka ukavuga utari kubu ngubu ko nkiranuka, ko nkora ibi, ko nkora ibi, ko nitunganije, ko niyejeje, ko natuye, ko nsenga, ariko njyewe singira ibi runaka akagira ibi kandi njya mubonaho ibyaha ni gukiranirwa. Ntuzifuze ko wareba ibyaha bye. Imana nitugirire neza. Yesu nashimwe, haleluya. Asafu yigeze kubivuga, muzabisoma muri Zaburi ya 73. Harabona avuze ngo turagenda tuvuga gusa tugenda nk'uko iminota yacu iri. Asafu ngo arareba asanga ngo abakiranutse bahura n'ibyago, bahura n'amakuba, bahura n'ibigeragezo, ngo yakikompara n'abamuzengurutse, yakebuka hepfo no haruguru ngo akabona ngo abanyabyaha baguwe neza, baracuruza bakunguka, babona buri munsi byiyongera byiyongera, akabona bararya ngo amaso yabo akavanwa umutwe no kubyibuha kwabo, ngo yabitegereza ngo akabona no gupfa batazapfa. Urumva hantu yari ageze Asafu. Imana nitugirire neza. Ariko nagira ngo nkubwire agaciro k'umukiranutsi mwene Data. Mukiranutsi w'Imana ararinzwe naho yanyura mu makuba n'ibyago. Mukiranutsi w'Imana ararinzwe naho yahura n'ibintu bagacuruza wo gahomba, bakunguka wo gahomba, ahari tukarwaza abo batarwara, amaso yabo akavanwa imutwe no kubyibuha kwabo wowe ukayonga. Ariko ufite amasezerano n'ukiranuka y'ubuzima bwa none n'ubuzaza nabwo. Imana nishimwe, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Nitwa Tengera Oliva nk'uko babivuze, ni umukristo wa hano Nyarugenge, ndi n'umudiyakoni. Imana ihabwe icyubahiro iduhaye aka kanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kandi ubwo yabishimye turayihimbaje. Imana ishimwe. Abana barimo kugenda, ndumva twaturirimba akaririmbo gatoya kugira ngo tutaguma wenda kuderanja iteraniro barimo banyuramo. Dore inzira ijya mu ijuru nimwe, niya Yesu n'umusaraba we. Nimushe inzira y'uwambambiwe, sinzabona n'umucyubayo. Nta yindi nzira tuzabona, nta yiriho haba n'imwe. N'ukuri inzira ijya mu ijuru niy'umusaraba. Nta yindi nzira tuzabona, nayo ntayiriho haba n'imwe. N'ukuri inzira ijya mu ijuru musaraba. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu itangiriro, igitabo cy'itangiriro. Turagenda dusoma imirongo myinshi ariko turagenda tuyivugaho muri makeya. Turasoma igitabo cy'itangiriro ibice n'ibirindwi.
turasoma ku murongo wa mbere tuze gusoma tangiro 18 murongo wa 15 na 19 murongo wa 17 aho tuza kudatinda murajya mwandika muze gukomeza amasomo tugeze mu rugo itangira ibice biri ngo murongo wa mbere haravuga ngo Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe 18 murongo wa 15 kugera kwa 17 muri icyo gitabo cy'itangiriro gice cya 18 murongo wa 15 haravuga ngo 18 murongo wa 15 16:17 aravuga ngo abo bagabo barahaguruka baragenda berekeza amasodomu Aburahamu arabaherekeza Uwiteka aribaza ati Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we twigire hirya gatoya dusome 19:17 bamaze kubakuramo umwe muri bo aravuga ati hunga udapfa ntureba inyuma kandi ntutinde utararangiza iki kibaya hungira ku musozi utarimbuka tube dusoreje mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice byaho bibiri rwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice bibiri turasoma ku murongo wa 5 kugera ku murongo wa 8 kandi ubwo itababariye isi ya kera ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi barindwi gusa ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomu n'i Gomora yitwitse ikayigira ivu ikayishyiraho kuba kabarore k'abazagenda batubaha Imana ikarokora Loti umukiranutsi wagiraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha kuko uwo mukiranutsi ubwo yabaga muri bo yibabarizaga mu mutima we ukiranuka iminsi yose imirimo yabo y'ubugome yarebaga akumva Imana yacu dufashe kandi tugire neza reka turangirize muri Ezekiyeli andi turaza kuyavugaho wenda imirongo mujye muyandika gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 33 Ezekiyeli ibice 33 turahera ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 13 nuko rero umwana w'umuntu ubwire ubwoko bwawe uti ukiranuka k'umukiranutsi ntabwo kuzamurokora ku munsi w'igicumuro cye nabyo ibyaha by'abanyabyaha by'umunyabyaha ntibizamwica umunsi azahindukira akava mu byaha bye nyamara ukiranuka ntabwo azabasha kubeshwaho nako ku munsi azacumura nimbwira umukiranutsi ngo kubaho uzabaho akiringira gukiranuka kwe kandi agakora ibibi mu byo gukiranuka kwe nta na kimwe kizibukwa ahubwo azapfa azibiza ibibi bye yakoze Imana yacu dufashe kandi tugire neza tukubura amaso tuganire mu mwanya wacu hanyuma indi mirongo turajya tuyivuga tuyandike Imana idufashe Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya niyumvisemo ko twaganira aya magambo Imana ashyize ku mutima wanjye afite intego yo kumenya agaciro k'umukiranutsi cyangwa se kwibukiranya agaciro k'umukiranutsi kuko si ubwa mbere byaba byigishijwe cyangwa byabigiye mu matwi yacu ahubwo ni ukwibukiranya na Yuda mu rwandiko rwe agira urwandiko rumwe igice cya mbere umurongo wa 5 niho yavuze ngo ndabibutsa ndashaka kubibutsa nubwo hari ubundi byose mwigeze kubimenya
ntabwo ari uyu munsi byumvikanye mu matwi yacu ariko kwibukiranya agaciro k'umukiranutsi numvise ari cyo twakongera kuvugaho kugira ngo twongere tumenye agaciro k'umukiranutsi tugira ishyaka tugira umwete twongere twibukiranye ko gukiranuka bifite umumaro atari uyu munsi gusa ahubwo no mu bugingo buzaza Imana nishimwe cyane haleluya dusomye amagambo agiye ataruka ariko ari inkuru ziri mu itangiriro twese tuzi zo mu gihe cy'isi ya Noa twasomye ku gice cya karindwi havuze ngo umurongo wa mbere ngo Imana ibwira Noa ngo injirana mu nkuge n'abawe bose ariko tuzi ko imubwira ibyo hari igihe cyari cyabanje kuba ngo Imana ireba mu isi ibona gutekereza kw'abantu kose kwarononekaye iteka ngo iravuga ngo iherezo ry'ibintu byose bifite umubiri bije mu maso Imana itugirire neza ariko ngo kuko Noa yari umukiranutsi iramusanga iramubwira ngo Noa nubwo iherezo ry'ibintu byose rinje mu maso ariko wewe wibariza inkuge Imana nishimwe cyane haleluya ayo ni amagambo yabanjirije aya ngaya dusomye icyatumye Imana itoranya Noa ngo nuko yakiranukaga mu gihe cye Imana ishimwe mu isi ya Noa harimo ibyaha bikabije iyo tubisomye niyo tubibwirizwa cyangwa tubibwiriza ariko mu byaha byari mu isi ya Noa Bibiliya igenda igaragaza ko ibyaha byarimo ngo no gutekereza kubi ntabwo byari bigaragara inyuma gusa ahubwo ngo nibyo mu mitekerereze yabyo uko gutekereza kwarazamutse kugera ku Mana Imana ibabazwa ngo igera naho yicuza icyo yaremeye umuntu Imana nitugirire neza Imana rero mu kwicuza ntabwo yatekereje ngo ihite irimbura abantu ahubwo ngo yarebye mu isi ibonamo umukiranutsi umwe Bibiliya yatubwiye ngo yabaye umubwiriza wo gukiranuka Noa Yesu nashimwe cyane haleluya irangije iramugenderera iramubwira ngo Noa wowe wibariza inkuge turi kuri ya ntego yacu y'agaciro k'umukiranutsi ntabwo natanye ahubwo ndi mu ntego y'agaciro k'umukiranutsi umukiranutsi ni umuntu ukomeye nubwo kubivuga bisigaye byarabaye amagambo yoroshye ariko umukiranutsi Imana imushyira ku mutima Imana imufite ku mutima wayo Imana nishimwe haleluya waragenda aravuga ati Noa wowe narebye muri iki gihe cyose muri iyi si yawe muri iki gihugu urimo mbona ni wowe ukiranuka none kubwibyo injira mu nkuge winjiranemo n'umugore wawe n'abana bawe inamubwira bya biremwa bindi yinjiranyemo Imana nishimwe haleluya natekereje isi ya Noa mpita nkomerezaho hari ahandi twasomye mu itangiriro isi yakurikiyeho bavuga ngo ni amasi ariko ni isi nk'iyacu ahubwo ni ibihe Yesu nashimwe haleluya natwe twavuga ngo turi mu isi yacu y'uyu munsi itari isi yo kwa Noa ariko ni ya si ya yindi nyine ariko igenda igira ibihe bigenda bisimburana bigenda bihinduka Imana nishimwe habaho indi si rero twasomye hariya mu bice 12:19 y'isi yo kwa Loti umudugudu witwaga Sodomu ni Gomora nahoze nsoma nsanga ibintu bya Sodomi si uyu munsi bitangiye ahubwo byari biriho naho ngaho ngira ngo wenda niho byatangiriye simbizi kwa Baroti murabizi byabaye Sodomu ni Gomora ngo bakoze ibyaha bikomeye ngo kugeraho abagabo bendana n'abandi bagabo Imana nidufashe izo nkuru nitwazisoma ariko mwarazisomye muzi uko ibyaha byakabije Sodomu ni Gomora kugeraho birenga ku busambanyi busanzwe bubaho ngo ahubwo abagabo bakendana n'abandi bagabo kugera naho Imana yafashe icyemezo cyo kurimbura Sodomu ni Gomora irababara cyane kubwo byazamutse biyigeraho ariko ngo irimo gutembera isura umugaragu wayo Abrahamu cyangwa se itembereye umukiranutsi wayo Abrahamu hahandi twasomye ngo baramuherekeza ajyana n'aba bagabo ngo ariko Imana iratekereza ati na hari ikintu nakora ntabwiye inshuti yanjye ntabwiye umukiranutsi Abrahamu Imana nishimwe haleluya turacyari kuri ka gaciro k'umukiranutsi nuko ngo Imana ibwira abo bagabo bari bagiye kurimbura cyangwa se marayika w'Uwiteka waruje ngo nabwire Abrahamu ikintu agiye gukora Sodomu ni Gomora nahoze nsoma Sodomu ni Gomora nsanga ntago hari kure cyane y'iyi si yacu y'uyu munsi Imana nitugirire neza haleluya haleluya isi yacu ibyo nasomye nabonye
ibyari Sodomu ni Gomora ni isi yacu nimvuga isi ntuvuge ntugira ngo n'uyu mubumbe wawe ndi tujya twiga muri geography ahubwo iki gihe cyacu Paulo abyandikira Timoteyo mu rwandiko rwe rwa kabiri ibica bitatu guhera ku murongo wa mbere kugera hariya kwa gatanu wenda tutagiye hirya yaravuze ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye abantu bazaba bikunda abantu bazaba bibona abantu bazaba birarira abantu bazaba bikakaza ari indashima badakunda nababo ibyigenge bagambanirana ibintu nk'ibyo byose birebye nsanga biri mu isi ya none yacu cyangwa se muri iki gihe cya none cyacu nsanga ntabwo biri kure cyane y'ibyo mu isi yo kwa Nowa ngo gutekereza ko abantu kwari kubi nsanga nta nubwo biri kure cyane mu isi yo kwa Loti ngo ibyaha byari bikabije nasomye nsanga ngo babagabo bajya kurara kwa Loti ngo bagiye bagezeyo Loti arabahisha namwe mwarabisomye niyo mpamvu navuze ngo ni inkuru tuza ariko twibukiranye ngo bamaze kuba amaze kubahisha babagabo bamenyereye ubusambanyi bw'indengakamere bavuga ngo turashaka ibigabo byajaho Imana nitugirire neza Loti ageraho kubera ko nabonye ko Loti yatinyaga icyaha cy'ubusambanyi ariko cy'indengakamere kiriho cyo kugira ngo abagabo bendane n'abandi bagabo aravuga ati aho kugira ngo mufate aba bashyitsi nasomye ngo usanga abashyitsi bararindwaga cyane hari basi ndemera mbaha abakobwa banjye b'amasugi urumva kugira aho urekura umwana wawe byari birenze igipimo ariko nasomye nsanga ngo babyitaga ngo kuryamana ubusambanyi burenga ku muntu akitizi nuko kiri akagisigiriza kikitwa kuryamana za nibyo bigabo turyamane Imana nitugirire neza nabitekereje ndavuga nti mbese isi yo kwa Nowa isi yo kwa Loti n'isi yacu y'uyu munsi birimo biratandukanira he abantu busambanyi nabo barabumenyereye bimeze nk'aho ari kuryamana ubona umuntu abyorera uvuga kuryamana ugira ngo ni runaka baryamye no ruhaka mbese uhumva ari kuryama ibyo rero byasizwe amavuta n'uyu munsi muri isi yacu bimeze nk'ibyo mu isi yo kwa Nowa cyangwa isi yo kwa Loti Imana nituganze ariko agaciro k'umukiranutsi niko ngarukaho Imana yavuga ngo mbese hari ikintu nakora ntabanje kubwira inshuti yanjye Abraham Yesu nashimwe haleluya nidukiranuka Imana izatubitsa amabanga ngo basubira inyuma baravuga bati rero Abraham ikintu kitugenza buriya tugiye Sodomu ni Gomora tugiye gutwikuriya murwa kubera ibyaha byaho byaratumbagiye bigera ku mana Imana idesida kuhatwikisha umuriro Abraham kuko yatekerezaga mwene wabo roturiyo abona akanya ko gusenga Yesu nashimwe haleluya Imana izatubitsa amabanga bidutere gusenga kuko twakiranutse Yesu nashimwe cyane umukiranutsi Imana imumenera ibanga tabwiwe abantu bose akabona akanya ko kurisengera tugendera muri rusange basike nitera imivuga ngo kigare abantu ntibamenye ibintu ntibatahure kubera yuko gukiranuka kubaye guke yewe navuga ngo abantu bihimbiye gukiranuka gukiranuka kugaragara inyuma gukiranuka Imana itabona ibyo bigatuma Imana ushaka umuntu nka Aburahamu mu nshuti zayo yabwira ibintu byibanga ikamubura ariko inshuti y'Imana umukiranutsi Aburahamu agira umugisha kuwiteka Imana imumenera ibanga iramubwira iti Isodomu ndagiye ngiye kuhatwika hari ibyaha by'indengakamere abagabo barendana n'abandi bagabo ubusambanyi babuhinduye ibikino ndamanutse byangezeho nicyo kinjyanye Abraham akubita agatima kuri mwene wabo Loti atangira gusenga amasengesho mwumvise yasenze ati se Mana wahasanga 50 ntiwahababarira yarakubitaga akavuga ati wenda ni Loti n'abana be burantihabuze n'inshuti ze n'abaturanyi bajya baza yakababwira ko ari mbese akagereranye Imana nitugirire neza kubwo urukundo rwari muri Abrahamu asengera umurwa ikikwereka gukiranuka abantu bihangiye ni Imana ivuze ikintu umuntu muri iki gihe aravuga ati bibasohoreho Imana itugirire neza ariko Abrahamu agerageza gucishiriza avuga ati ntabura n'abaciye aha bakababwira ntibabikore mbese aravuga ati ntiyaboneka 50 Mana ndakwinginze abona akanya ko kwinginga
ariko kubwo gutitiriza amanuka ya mibare yose muzi yamanutse imana kuko ari inshuti ya Aburahamu imubaraho gukiranuka ndavuga ati nisangayo nuwo umwe ndamurokora imana nishimwe kandi uhereye kera imana ntabwo igira imburana abakiranutsi n'abakiranirwa nicyo cyatumye mu isi yo kwa Nowa ivuga ngo ni wowe wenyine mbonye muri iki gihe injira mu nkuge n'abawe Yesu nashimwe cyane Bibiliya yatubwiye ngo Nowa yinjira mu nkuge n'abandi barindwi batubwiye ngo n'abahungu be batatu n'abakazana be ngo ndetse n'umugore we bose hamwe umunani na bya bisimba binjira mu nkuge Yesu natugirire neza izindi nkuru zose mwarazisome ni umukiranutsi ikeneye umukiranutsi mu gihe icyo ari cyo cyose mu gihe isi yononekaye irimo ibitekerezo bikabije by'ibyaha by'indengakamere imana ikeneye umukiranutsi imana ikeneye umukiranutsi mu gihugu ikamukenera mu itorero ikamukenera iwacu mu rugo ikamukenera mu matsinda tubamo ikamukenera ahantu hose imana ikeneye umukiranutsi kandi umukiranutsi w'imana afite agaciro gakomeye kuko ni inshuti y'imana ibitse amabanga nahoze ntekereza ndavuga nti imana ishobora yigeze kuvuga ngo nashatse umuntu wahagarara mu cyuho ndamubura nabitekereje ndavuga nti imana yashatse umukiranutsi buriya ibwira amabanga ntekereza ko ibifite amabanga menshi nk'uko akunda ubifite ibintu bigushimishije ibintu bikunejeje ukavuga uti sindote ngera kuri ya nshuti yanjye ngo mubwire ibintu byambayeho mubwire ibintu ntekereza mubwire vizio yanjye mubwire ibintu mpanga intego nshaka kugeraho mbese ukumva birabira muri wowe imana nayo hari igihe ifite ibintu ishaka kubwira inshuti cyangwa ishaka kubwira umukiranutsi ikararanganya amaso muri ya matsinda yose tubamo ikararanganya amaso hahandi hose twirirwa ikararanganya amaso mu ngeri zose kavuga iti ndabwira ndi ndabibwira ndi ikagumana ayo mabanga imana nitugirire neza imana nituganze ariko iravuga ngo nta kintu nakora ntabwo inshuti yanjye Aburahamu imana ikeneye umukiranutsi imukeneye mu rusengero imukeneye ahantu hose imukeneye mu isi tubamo dukoreramo imirimo imukeneye mu itorero imukeneye mu gihugu ikeneye umukiranutsi uba mu cyuho imana nitugirire neza icyatumye rero imana irokora Sodomu na Gomora igakuramo uriya gusumwe abandi bose igatwika nasomye sanga ngo Loti nubwo yari muri uwo murwa urimo ibyaha urimo ubutinganyi bukabije urimo umwuka uzerera uriya wa Sodomi ngo Imana irareba iravuga ati ntabwo namurimburana n'abari abantu kuko yarabyirinze ngo ituma abo bagabo baragenda baramurokora ngo icyatumye Loti abasha kwirinda ibyo bintu Bibiliya yatubwiye hariya muri Petero dusomye urwandiko rwa kabiri guhera ku murongo wa gatanu kugera ku murongo wa munani yaravuze ngo Loti Imana yamurokoye kuko ngo yareba nubwo yari muri bo Loti ntabwo yigeze yimuka muri Sodomu na Gomora yari arimo hagati mu murwa ariko nubwo ngo yari ari muri bo ngo yahoraga yibabariza mu mutima ngo agahora nihishwa n'ibizira bikorerwa muri uwo murwa agahora bireba akaniha agataka Imana nitugirire neza nabitekereje numva ndatsinzwe mu mutima ndavuga nti mbese ibizira bikorerwa muri uyu murwa ibizira bikorerwa aha hantu turi ibizira bikorerwa ibintu bituzengurutse mbese biranihisha mbese birantakisha mbese bituma nasinzira mbese bituma ntagoheka ariko ngo Loti yahoraga yibabariza mu mutima we agahora niha akavuga ati Imana ibi bintu bizagenda gute uru rubyiruko aba badamu aba bagabo ngo akaniha kaniha yabona abagabo bendana n'abandi akavuza indura ati Imana ntekereza ko gutaka kwe ariko kwatumye Imana imenya ibiri mu murwa nubwo idahishwa nubwo idakingwa ibiri kuberamo ngo kuniha kwe kwiriza kuboroga kwe ngo gutuma Imana imurokora Yesu nashimwe cyane haleluya Yesu nashimwe cyane bene data Umukiranutsi w'Imana arakomeye. Zaburi yaravuze ngo umukiranutsi w'Uwiteka ngo azashisha nk'umukindo, ngo azamera nk'umwerezi w'i Lebanoni. Imana nishimwe. Umukiranutsi w'Imana afite amasezerano menshi menshi menshi. Bibiliya yavuga mu buryo butandukanye. Ariko ntabwo turi buyasome namwe mwasoma Bibiliya igenda igaragaza umukiranutsi w'Imana. Hari aho Dawidi yavuze ngo Uwiteka azamushorera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Naho yahura n'ibigeragezo yaravuze ngo amakuba n'ibyago bye ni byinshi ariko amukiza muri byose
Hallelujah. Tugerageza kwirwanirira no kwishakashakamo imbaraga z'uburyo butandukanye umuntu akaba yacaha agacisha muri ubu buryo ari ku mukiranutsi naho yahura n'ibyago naho yahura n'amakuba ntabwo biravuze ko bitazaza Imana nitugirire neza Dawidi yaravuze ngo kuva ndi umusore dore none ndashaje sindigera mbona umukiranutsi aretswe ngo cyangwa se urubyaro rwe ngo rusabirize ibyo kurya Ibyo ushaka kuvuga vuta ko naburaye se kandi ntacyo nakoze cy'icya ariko bira ntiyavuze ngo zicwa n'inzara ntibishoboka Imana nishimwe mukiranutsi w'Imana afite amasezerano nakiranuka meshi uzabona n'abakuzengurutse n'abakugose mudafite ibingana ariko uzakiranuke Imana itugirire neza ujye ukiranuka ukavuga utari kubu ngubu ko nkiranuka ko nkora ibi ko nkora ibi ko nitunganije ko niyejeje ko natuye ko nsenga ariko njyewe singira ibi runaka kagira ibi kandi njya mubonaho ibyaha ni gukiranirwa ntuzifuze ko wareba ibyaha bye Imana nitugirire neza Yesu nashimwe Hallelujah. Asafu yigeze kubivuga muzabisoma muri Zaburi ya 73 harabona avuze ngo turagenda tuvuga gusa tugenda nkuko iminota yaciri Asafu ngo arareba asanga ngo abakiranutse bahura n'ibyago bahura n'amakuba bahura n'ibigeragezo ngo yakikompara n'abamuzengurutse yakebuka epfo no haruguru ngo akabona ngo abanyabyaha baguwe neza baracuruza bakunguka babona buri munsi byiyongera byiyongera akabona bararya ngo amaso yabo akavanwa umutwe no kubyibuha kwabo ngo yabitegereza ngo akabona no gupfa batazapfa urumva hantu yarageza safa Imana nitugirire neza ariko nagira ngo nkubwire agaciro k'umukiranutsi mwene data mukiranutsi w'Imana ararinzwe naho yanyura mu makuba n'ibyago mukiranutsi w'Imana ararinzwe naho yahura n'ibintu bagacuruza wo gahomba bakunguka wo gahomba ahari tukarwaza abo batarwara amaso yabo akavanwa imutwe no kubyibuha kwabo wowe ukayonga ariko ufite amasezerano n'ukiranuka y'ubuzima bwa none n'ubuzaza nabwo Imana nishimwe Hallelujah. Asafu aravuga ngo ntabwo nari mbizi ngo nabibwiwe n'igihe najyaga hera h'Imana Imana nishimwe mujye muzahera h'Imana tumaze iminsi nyine kubera ngiye mba muri protocole tukabona intebe ziri vide zirimo ubusa umuntu akibaza ngo abantu bagiye he abantu b'Imana bagiye he ariko mujye muzahera h'Imana Yesu nashimwe muri imbyi yaravuze ngo hatonyanga imigisha mu nzu y'Imana ni heza Hallelujah. Uzurushure merewe korari yaririmba kumva agira ngo ibisubizo byose urabitahanye uzu ufite umutwaro ijambo ry'Imana ryaza ukumva uguwe neza Imana nishimwe Imana nihabwe icyubahiro mujyana munababwira bari abase bicaraga muri zirantebe mutini muze ahera h'Imana Asafu ngo ahageze Imana ihamushyitse ngo yitegereza babandi Hallelujah. Mukiranutse mukiranutsi w'Imana agume akiranuke gusa naho byatinda naho byamara imyaka naho bitasohora ubu ariko bizasohora kuko umukiranutsi ni uw'agaciro mu maso y'Imana Imana imufite ku mutima Imana imubitse kwibanga Imana imubitsa bya bindi byose umuntu wese atamenya kuko ari umukiranutsi w'Imana ngo areba babandi ngo abona ibashyira hanyerera ngo bakagwa wasubira ntubabone ahabo ni habe hakibuka Imana nitugirire neza Imana nituganze tugumane gukiranuka kwacu tugukomereho Yesu nadufashe kandi nubwo isi yononekaye n'ibitwantu n'ibituzengurutse bikaba ari ibyaha gusa naho gushinga ikirenge wowe ugumukiranuka twabonye ko Lota atigeze yimuka i Sodoma nta nubwo yigeze ava i Gomora ngo yabaga muri bo nimvuga muri bo simvuga gufatanya nabo tuzaturana nabo tuzakorana nabo tuzasangira nabo tuzigana tuzacuruzanya ariko ntituzakora nkabo Imana nishimwe Hallelujah. Niyo mpamvu Pawulo yandikira Abakorinto mu rwandiko rwe rwa kabiri ibice bitandatu twavuze ngo turagenda tuhandika umurongo wa 16 kwa 17 kuya kwa 18 yaravuze ngo nimitandukanye muve hagati y'abandi ntabwo yavuga ngo mwimuke muve muri wa mudugudu bamo cyangwa suve muri quartier ahubwo aravuga ngo vamo byaha sohokamo hagati Bibiliya iravuga ngo kwifatanya n'ababikonona ingeso nziza
ubana n'abanyabyaha ukagendana nabo ugakorana nabo ukiriranwa nabo ibyaha byabo bigenda biguhindukira umucyo biguhindukira umucyo biguhindukira umucyo ukagiraho ibintu bimwe na bimwe ukabizirura ibindi ukabyeza ibyari bihumanye bigahinduka ibyera kubera iki kwifatanya nabo ariko bibiliya yavuze ngo nimuveyo hagati y'ababa nimusohokeyo ngo muzase nzababera data namwe muzambera abahungu n'abakobwa aho ngaho niho mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yabwiye abakorinto bice bitandatu mu ngo 17 n'uwa 18 ngo nzababera so Yesu nashimwe nuna babamo ntugafatanye nabo nubu uri kumwe nabo bakavuga bya bindi by'ubugo rutijya oya nge ndagiye mana nishimwe nibakora bya bindi uje ubabwira uti uziko ibyo twebwe tutabyemererwa ariko iyo wijandikanye nabo ugakomezanya nabo tuvuga ati ariko burya nta kintu bitwaye uziko bya bintu burya byemera burya biremera uziko nari narabahinjije ya nari narasigajwe inyuma rwose uziko bya bintu birakunda ruto umucyo guhindukira umwijima guhindukira umucyo bikazarangira kwa gukiranuka kwarayoyotse nawe amasezerano n'umukiranutsi yarakuvuyeho agaciro k'umukiranutsi kakabura imana nitugirire neza mukiranutsi akwiye gukiranuka ku giti cye imana nidufashe gukiranuka kwanjye ku giti cyanjye ni guhura nawe mwene data uri umukiranutsi na mwene data w'umukiranutsi itorero rizabamo abakiranutsi Yesu natuganze imana idufashe dukiranuke kandi imana ikeneye umukiranutsi ahantu hose mu byiciro byose aho dukorera aho tuba aho dutuye mu miryango iwacu imana ikeneye umukiranutsi umukiranutsi imana iramwumva bibiliya iratubwira mu rwandiko rwa mbere rwa Petero mujye muhandika ibice bitatu murongo wa 12 itubwira ukuntu ngo amaso y'Uwiteka imana iyo yitegereje mu isi burya nubwo ubona ireba mu isi ikabonamo n'abanyabyaha ariko ibirimo gushakisha umukiranutsi ibirimo kureba Nowa mu gihe cye ikareba Loti muri Sodomu na Gomora ngo amaso y'Imana ari kubakiranutsi Yesu nashimwe haleluya buri ijisho ry'Imana ari kuriho hahandi mu kazi Imana ikuri ijisho ry'Imana ari kuriho hahandi mu rugo ijisho ry'Imana ari kuriho uri hano mu rusengero niba uri umukiranutsi hari ukuntu irebera muri rusange kuko ari Imana ireba mu isi hose ikareba iburasirazuba n'iburengero bwaryo ariko ijisho Yesu nashimwe haleluya ry'Imana riri kuri wowe niba ukiranuka arangije aravuga ngo n'ugutwi kwayo buriya umukiranutsi arumbwa dushobora gusenga tugasakuza tugakora ibintu bitandukanye by'uburyo bwose bugaragaza ko twasenze twashyizemo agatege ariko udakiranuka bimera nk'icyuma ngo kirangira cyangwa se muri ngukubitane nka za nzogera zo hakurya hariya zivuga zikarangira ariko ntibigere ku Mana ni nko kuvuga ngo iryo sengesho risandarira hano munsi ya plafu ariko umukiranutse habe n'ahatasakuza habe n'ahatavuga cyane mwanditsi wa Zaburi yavuze ngo Imana ihenge ku musaya Yesu nashimwe cyane haleluya Imana ihenge ku gutwi ikumva umukiranutsi naho yasengera mu bantu benshi furi ingana gutya basakuza bavuga ariko amasengesho yabasandarira hano mu kirere ariko umukiranutsi nawe yavuga agaki cyane ngo ugutwi kuwiteka kuri kubyasaba Imana nishimwe niyo mpamvu iyo tubaye abakiranutsi benshi mu itorero kwa bitorero barasenga haleluya ngo bigeze gusenga Petero ari mu nzu y'imbohe bakiranutse murabibuka ngo bari ahantu basenga Imana Petero ntekereza ko Petero yatekerezaga ati byarangiye n'ubundi ejo bazankurikiza Yakobo bamwishe ni gukurikiraho atangira yo kwiyeza ariko ngo abakiranutsi b'Imana bahuje umutima bari hamwe bajya ahantu mu cyumba Imana nishimwe haleluya ngo basenga Imana binginga Imana Imana yumvira mu ijuru kuko gusenga k'umukiranutsi Imana igutegera gutwi ngo bajya marayika y'Imana ajya ahandi Petero afungiye izo nkuru murazizi muzi n'ukuntu yari agoswe n'abarinzi benshi n'iminyururu no kudanangirwa kugira ngo Herode azave mu birori azamurangize ariko abitorero basenze abakiranutsi basenze Imana irabumva na Petero agira ngo ni inzozi Yesu nashimwe Imana idushoboze gukiranuka Imana itubashishe gukiranuka kandi dukiranuke ku gato no ku kanini dukiranuka ahagaragara n'ahatagaragara dukiranuka aho bareba naho batareba Imana nidufashe tugirire neza haleluya
Iyo dusomye muri Matayo 5:20 navuze ngo turagenda twandika Bibiliya iratubwira ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo ntabwo muzinjira mu bwami bwo mwijuru nubwo umukiranutsi afite agaciro ariko Imana imushyiriraho igipimo cyo gukiranuka Yesu nashimwe cyane ntabwo avuga ngo ukiranuke nk'amwarimu cyangwa ukiranuke nk'umurimbyi runaka cyangwa ukiranuke nk'umudiakoni runaka ahubwo Imana iduha ikigero cyo gukiranuka nk'icya Kristo niwe twigeraho niwe twipimaho ntabwo turebera ku muntu wari we wese niyo mpamvu wandikiye abaheburayo mu bice 12 yaravuze ngo mutumbira Yesu wenyine niwe banze ryo kwizerwa ni nawe gusohoza rwose dukwiye gutumbira Yesu nahisi yakononekara abo waruzi ko ari abakiranutsi ukaba n'abakozi by'abakiranirwa tumbira Yesu haleluya gukiranuka kwawe kurenga abo gukiranuka kwawe kurenga abanditsi gukiranuka kwawe kurenga abafarisayo nibwo uzinjira mu bwami bwo mwijuru aho sensome by'abafarisayo ngo bari abantu bagerageza gupratika amategeko ya Mose mu mayira mu maguriro bayambaye imbere n'inyuma bitwararitse wahura nawe kuvuta yo umufarisayo wahura n'undi ukavuga uti uyu ni umusadukayo nabo barabigaragazaga ariko ngo bagatandukana ku bintu byo kwemera umuzuko n'ibintu byo guhamya ibya teolojia cyangwa se iby'Imana noneho ndasoma ndavuga nti Imana ubu ngubu iki kinyejana cyangwa isi yacu nk'iya Noa ntiturimo turi abafarisayo biroroshye cyane kumenya umuntu ko ari umurokore bitewe n'ibyo yambaye bitewe wenda naho ari asigaye n'izina ryiza rimeze nk'iribatizanyo muroko bikamera nk'ibyo abafarisayo ariko ngo wajya kubareba mu maguriro no mu mayira ariko ngo uravuga ngo ukiranuka kwacu ni kutaruta kwabo bantu Imana nitugirire neza Imana nituganze biroroshye kuba nakiranuka hano mu rusengero mukavuga ati yo gose Oliva n'umukiranutsi ndi mu kidiakoni mukabona yo Oliva n'umukiranutsi ariko Imana hahandi imbere ibwina hahandi tubana n'Imana yo yajya yitegereza ikambura biroroshye kuba twakubona hano muri korali ukavuga ati yo mu murimo w'Imana uriya mukozi w'Imana ariko hahandi mu bwiherero kuko dusabwa gukiranuka hagaragara n'atagaragara Imana yajya ikabura y'umukiranutsi Imana idufashe niyo mpamvu Yesu yavuze ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi ngo kuruta kw'abafarisayo ntabwo muzinjira mu bwami bw'Imana nubwo umukiranutsi afite agaciro gakomeye ariko biradusaba ko gukiranuka kwacu tukuzamura tukakugeza ku gihagararo cya Kristo murumva ko ari urugendo nta muntu wagezeyo bavuge ngo ugiye narakiranutse byaciyemo ngo ubu narashyitse oya twumvise ko ari urugendo ni ukwitoza gukiranuka ku manywa na nijoro nkitoza uyu munsi nkitoza ejo nkitoza kuri iki kikananira ariko nkahita njya kugisengera nkavuga nti kikirananiye kugikiranukaho mana mpimbaraga zo gukira ejo nagaruka nkabona ndanesheje Yesu nashimwe kubera iki ni umwitozo Bibiliya yarambwiye ngo kwitoza kubaha Imana kugira umumaro kandi ngo kugira umumaro kubw'isezerano rya none ry'ubugingo ngo n'ubuzaza nabwo Yesu nashimwe hari abantu benshi bameze nk'aho bagezeyo ngiye nabaye umukiranutse ngiye narakiranutse byarabaye izina murokore twararyiswe wenda wa munsi tuva mu mazi ariko gukiranuka n'urugendo hari ibintu byinshi bijya bikunanira bikakugora wenda hagaragara ukabinesha kuko ugomba kwereka abantu ariko hahandi wanyu hahandi wewe wenyine n'Imana wagera ukavuga uti ariko Mana kicyo cyarananiye pe amaso yanjye ntajya nkundira mutima wanjye uhita ugende iyo mbonye ibi Mana urabizi rwose ibyo urabizi n'umutima wawe niyo mpamvu Imana yavuze ngo Yesu abwira abo abigishwa aravuga ati gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo mu maguriro byabaga gukiranuka mu masoko mu nzira bavuga ati oh abakiranutsi b'abafarisayo ariko bikaba bizwi ko ngo bamire ingamiya yabungure Yesu natugirire neza Yesu natuganze Imana iduhe gukiranuka kandi bitubere umwitozo wa buri munsi hari ibintu bijya bikunesha ukananirwa gukiranuka byakunanira ukarekera ukavuga uti nzaguma n'iby'idini nzaguma n'ibyo nitwa nzaguma n'ibyo bambonana ariko ubizi ko bikugora ubizi ko bikunanira ariko uyu ni umunsi wawe Imana nishimwe haleluya uyu ni umunsi wawe wo gufata icyemezo cyo kwitoza ukavuga uti iki cyananiraga ariko ngiye kwitoza mbona bitoza bahora mu myitozo ntabwo bavuga ngo ubwo twatsinziye ikipe birarangiye ahubwo bahoramo kugira ngo bahore bakompete Yesu natugirire neza Pawulo abyandikira rero Abefeso
arababwira ati mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza cyanyu mubashe kuzimya ya myambi y'umubi yakumuriro nizije kurasa igituza cyanyu isange murarinzwe no gukiranuka imana nishimwe haleluya nabitekereje mu gituza habamo ingingo zikomeye habamo umutima habamo ibihaha umuntu yamukubise isasu ku mutima biba birangiye umuntu ibihaha bitagihumeka biba birangiye dutunzwe n'amaraso n'umwuka ibyo bidushizeho biba biturangiranye ariko aravuga ati mukingize igituza cyanyu gukiranuka Yesu natugirire neza hari imyambi myinshi umubi arasa umugome agenda arasa imyambi kandi hari niyo yaguhinguranije urabizi nawe yakubise mu mutima wawe arahababaza gikomere n'ubu cyanze gukira kubera iki yasanze nta cyuma gikingiye igituza arashe birarasika bihita byinjira birahinguranya mu mutima wawe n'uyu munsi gikomere urakigendana uhora uvuga uti nzagirana kubera iki ni ikintu wakomerekejwe nacyo cyagiye warekuraga gukiranuka igituza cyawe kirarangara umwanzi araprofita arasa mu mwambi imana nitugirire neza imana nituganze imana nituganze kandi dutoze udufashe muri uyu mwitozo wo gukiranuka wo kwiyemeza gukiranuka Yesu natugirire neza turacyari ku gaciro k'umukiranutsi kandi tureba twibukiranya kuko twavuze ngo ni ukwibukiranya impamvu dukwiye gukiranuka impamvu Imana ikwiye kudufasha tugakiranuka minota yacu nayo birimo kugenda twasomye rero igitabo cya Ezekiyeli 33:12 kugera kuri 13 hatubwiye ngo umukiranutsi nakiranuka ariko gihe kikagera gakiranirwa ngo kwa gukiranuka kwe ntabwo kuzibukwa Imana nitugirire neza umukiranutsi afite ibinasabwa nubwo tubonye kwa kwimwitozo wa buri munsi ariko hari ibindi bintu usabwa ndabwira wowe mukiranutsi ubwo kuko hari intambwe yo gutera kugira ngo umuntu abe umukiranutsi turaza kwivugana aho utarakirana utaragera muri iyo ntambwe niba umukiranutsi asabwa ko aguma ntareke ntabivemo kugera ku munsi w'amateka cyangwa kugaruka kwa Kristo biragusaba umwitozo wa buri munsi kuko umukiranutsi nareka gukiranuka kwe agakora ibibi ngo bya byiza bye byose na kwa gukiranuka kwe kose ngo ntabwo bizigera byibuka Imana nitugirire neza Imana nituganze Imana ikwiye kudufasha ntitureke ntitubivemo tukabinambamo ese muzi by'Imana iherutse kugira umukiranutsi yowo ngo yarakiranutse ibintu bimushiraho arakiranuka abana bamushiraho arakiranuka aragumya arakiranuka arakiranuka izo nkuru mwara zisome haleluya agera n'ahantu avuga ngo jyeweho gukiranuka kwanjye ndagukomeje inshuti zitangiye kumubwira ibyo zibone aravuga ati sinzikuraho kuba inyangamugayo Imana nishimwe naho wahura n'amakuba n'ibyago bikaba birenze guturuka hanze bigaturuka kwa beneso uzavuga uti gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzigera nkurekura Imana nishimwe niyo mpamvu Ezekiyeli yavuze ngo nukurekura kwa gukiranuka kwawe ntikuzaba kukibuka mbega uburyo dukwiye kubigumamo mbega uburyo dukwiye kubinambaho habe naho inzara yaza habe naho amakuba yaza haho nabigeragezo byakwiyongeranya haho nabizaha bituzengurutse byaba byinshi ariko ukanamba kugukiranuka kwawe ukakugumamo ukagukomeza nk'uko Yobu yavuze Imana yacu dufashe kandi tugirire neza kuko tuzi ko naho wagufata haba haburi minota itatu ngo Yesu aze ukakurekura ngo kwa gukiranuka kwawe ntabwo kuzibukwa Imana nitugirire neza Yobu 27:6 ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje Bene data dukwiye kubigumamo dukwiye kuguma gukiranuka abantu benshi bagenda barekura bareka bavamo Pawulo yandikira Abagalatiya igice cya mbere ku murongo wa 6 ngira ngo guhera aho ngaho niho yavuze ngo ndatangazwa cyane n'uburyo mwimuye mukareka ubutumwa bwiza mukakira ubundi wanako si ubundi ni ikindi mukareka ubutumwa bwiza mukareka ibyo mwigishijwe mukareka ibyo mwahamagariwe mukareka gutoranywa kwanyu mukareka gukiranuka kwanyu mukareka bya bindi byose mwari mwigishijwe mugihamagarwa ngo mukakira ubundi wanako ni ikindi Imana nitugirire neza umukiranutsi nareka umukiranutsi nabivamo umukiranutsi narambirwa
navuga ati giye kirarambiranye igihe nizereye iminsi baye myinshi narunaka yarabiretse kandi yagumye abaho ngo gukiranuka kwe ntikuzaba kukibuko Imana iturinde kureka nubwo hari ibintu byaje bikakongorera ukareka ukavuga uti simbona se naba basenga ko basenga se simbona banavuga mu ndimi buzura umwuka wera ukareka ibyishingiro rya mbere ukareka guhamagarwa kwawe ukareka bwa butumwa ari warakiri ukakira ikindi nkuko Paulo yabivuze gukiranuka kwawe kuba guhindutse ubusa umwanditsi w'imigani yavuze ngo nugambura makuba gukomera kwawe kuba kubaye ubusa Imana yacu dufashe kandi tugire neza tujye gusenga Imana minota yacu bayirukanka ariko reka dusoze dutya umukiranutsi ni uw'agaciro mu maso y'Imana kandi Imana irimo irashaka umukiranutsi mu ngeri zose ngo imubitse ibanga nuba uri umukandida ukomeze umwitozo wo gukiranuka niba ushaka kuba inshuti y'Imana ukomeze kumanywana nijoro Imana nishimo Imana ikeneye umukiranutsi mu rugo iwacu ikeneye umukiranutsi mu rusengero hano ikeneye umukiranutsi ku kazi iwacu ikeneye umukiranutsi ikeneye umukiranutsi ibitse amabanga Imana nishimo kandi abagiye batubera icyitegererezo baba Aburahamu ba Nowa n'abandi twabonye ko Imana yabahinduye ngo baragwa bo gukiranuka kubera ko bibabarizaga bahoraga batekereza ibintu bibera mu murwa bakaniha bakaboroga bakavuga bati ibi ni ibiki Imana atabara Imana yacu dufashe ariko turebe twe niba tutarabimenyereye bigahinduka ubuzima hafi kutwototera natwe ahubwo ngo tubikore Imana nitugirire neza hariho umwuka uzerera umwuka uteye ubwo bumeze nk'uwi Sodomu ni Gomora umwuka w'ubusambanyi hariya Paulo abivuga aravuze ngo abagabo bombokera mu mazu ngo benda abagore batagira umutima n'abagabo benda n'abantu bakurikije imitima nk'iya yambure Imana idufashe ibyo biriho mu isi yacu ya none ariko urebe niba bitarabaye ibisanzwe nk'i Sodomu ni Gomora ngo bari bafashe buriya busambanyi bwo kwendana ngo nko kuryamana nk'uko bisanzwe Imana itugirire neza icyo Satani ashaka ni ukugira ngo ubifate nk'ibisanzwe ibyari ugukiranuka no gukomeza gukiranuka ubireka urugendo urasha urekura bihinduka ibisanzwe umucyo guhinduka umwijima guhindukira umucyo utangira ubone ko ari ibisanzwe nta kibazo ibi wabivuga ntibikabije ibi wabirya ntibikabije ibi wabyambara ntibikabije ibi wabivuga ntibikabije ruto ruto gukiranuka kwawe kukayoyoka ariko umukiranutse nakora ibyo gukiranuka gukiranirwa gukiranuka kwe ntikuzibuka tugiye gusenga Imana umukiranutsi n'ugucira mu maso y'Imana ariko akeneye kwitoza gukiranuka ku gato no ku kanini ahagaragara natagaragara ugenzure iyo turimo gusenga no kuvuga ijambo ry'Imana umwuka wera bari mu iteraniro arimo kukubwira bya bindi uwo mwicaranye atazi yewe na mama wawe na papa wawe n'umugabo n'umugore batazi akakubwira atari kwa ha ni wowe nanjye tubiziranye nta muntu urabibwira ariko ibi bintu ntabwo byagenze neza nicyumuka wera bamaze mu itorero nakubwira ntuninire nakubwira ntiwihishe ushobora guhisha abantu ariko wowe n'umwuka wera mwicayaho mubiziranyeho ibyatumye udakiranuka ibyatumye urekura gukiranuka kwawe ukakira gukiranirwa ibyatumye ibindi byose bikwinjirana imyambika guhinguranya kubera igituza cyawe kitari gikingiye ibyo byose urabizi tujye gusenga Imana kandi twese dukeneye no gukiranuka ariko hari etape ebyiri turabanza gusengera umuntu utarakira umwami Yesu kuko niho hantu hatangirirwa kugira ngo witwe umukiranutse murimbye yaravuze ngo mbese wogejwe n'amaraso ya Yesu ngo nta kindi gihesha gukiranuka keretse kozwa muri ayo maraso yatwokeje duhita duhinduka abakiranutse ngo Imana ikatwandika mu gitabo cy'abakiranutse iyo ntambwe niyo ya mbere kandi niyo twateye uyu munsi twitwa abakiranutse nubwo dukomeje uwo mwitozo wo gukiranuka ku gato no ku kanini no kurwana intambara ngo dukiranuke mbese urahari wowe uyu munsi waje ukavuga uti nanjye numva nshaka kwinjira mu bana b'Imana nkandikwa muri icyo gitabo cy'abakiranutse guhera none ngahita ntangira uwo mwitozo nanjye urahari ngo tubanze tugusengere Imana by'umwihariko we tugusengere uhari urambura ikiganza mu mwanya wawe Yesu abaho umugisha bene data Yesu abaho umugisha rambura ikiganza nawe umutima wawe icyo yakubwiye ni umwuka wera wakuganirizaga rambura ikiganza ntabwo turi butinde kandi nta nubwo turi bwihuta bara mu biganza muhaguruke turabasengera by'umwihariko natwe nuko byatugendekeye twafashe icyemezo dusohoka mu bantu turavuga tuti turashaka kwizera umwami Yesu urahari mbese nawe usigaye minota itatu ugendana nawe usigaye wicaye aricyo cyari cyakuzinduye
uze tugusengera Imana by'umwihariko. Banguka mwene data, Yesu abaha umugisha bene data. Karibu, karibu, mwigire hafi hano kugira ngo dufatanye dusenge Imana. Banguka nawe. Hari ibintu byakwinjiranye byinshi, byahinguranyije umutima wawe. Ugenda n'ibikomere bivirirana kubera ko gukiranuka kutakinzwe nk'igituza, nk'inga bikingira igituza. Banguka nawe. Banguka wasubiye inyuma nawe urabizi mu mutima wawe. Wagiye yugwa mu byaha bito n'ibinini. Banguka ngwino, ngwino ntuvuge ngo narabatijwe, ntuvuge ngo nagize gutya, nagize gutya, nakoraga ibi mu itorero. Ngwino urabizi ku mutima wawe, wasubiye inyuma, gukiranuka kwawe, kurasenyagurika kubera imyambi. Banguka nawe. Turagutegereje gatoya. Mubanguke, mubanguke, mubanguke kugira ngo dusenge Imana. Mbese murahari musigaye mwicaye, banguka nawe. Yesu aguha umugisha mwene data, nimubanguke, nimusiganwe. Urusengero rwacu ni runini, mubanguke tubarebe, tubafashe. Nawe ntusigare, nawe ntusigare wicaye. Nibagufasha abadiyakoni umanuke bakwereke inzira, nawe udusange hano hasi. Mutima wawe ntukubwire ngo uninire. Uyu munsi niwumva ijwi ryayo, niwinangira umutima. Ahari n'uyu munsi Imana yagushakaga. Wabiraranye uravuga uti ndaza. Ariko dore umutima uri kukubwira ngo nuhaguruka baraguseka. Banguka, nuko twahagurutse. Ntibiteye isoni kwakira Umwami Yesu. Ntibiteye isoni kumwizera. Ntibiteye isoni kwandikwa mu gitabo cyo gukiranuka. Banguka mwene data. Banguka nawe wasubiye inyuma. Banguka. Banguka wasubiye mu byaha. Gukiranuka kwawe ukakurekura. Kubera ibibazo, kubera ibigeragezo, kubera imyambi yakurashweho. Yesu niwe womora imitima. Uyu munsi arakomora ugenda uri mushyashya. Ibisebe byose arabikiza byo ku mutima wawe. Banguka. Banguka nawe tugusengera Imana. Wowe wasubiye inyuma kubera ibintu bitandukanye byakwinjiranye. Nawe ufata icyemezo. Tugusengera Imana. Yesu abaha umugisha bene data. Ntabwo twirukanse, ariko umwuka wera aguma kuganirize mu mutima wawe kandi aguma kubwire icyo ukwiye gukora. Reka dusabe n'ubundi mushumba adufashe asengere bene data. Turaza gusengera n'itorero ryose kugira Imana idushoboze gukiranuka. Mana mu izina rya Yesu, turagushimiye ko hakiriho ibyiringiro by'uko abantu bawe bashobora gukira. Turagushimira ko umuti uhari n'amaraso ya Yesu, ngo nta kindi gihesha umuntu gukiranuka uretse kwizera aya maraso ya Yesu. Dusengeye aba bantu baciye bugufi bakihana ibyaha byabo ngo amaraso ya Yesu yavuye ku musaraba igorogota abeze, abatunganye, abakureho icyaha n'igisa nacyo. Ibyo bagendeyemo bitakunejeje ubikureho, bihanagure mu izina rya Yesu Kristo. Mwami ibyo bagendeyemo bibi, mwami ibyo bagendeyemo bitaguhesha icyubahiro, ibitekerezo bibi, ibyo bagendeyemo bibi, ubusambanyi, ubusinzi, mwami, ishyari, amahane n'ibindi byinshi tutarondora, ubibakureho kubw'ayo maraso. Guhera uyu munsi bahinduke ibyaremwe bishya. Ijambo ryawe ratubwira ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gishya, ngo kandi bya kera byose biba bishize. Reka amateka yabo ahinduke. Guhera uyu munsi bagendane nawe, bagendane ibyiringiro utanga. Mwuka wera abayobore, kandi ubuntu bwawe bagumeho iminsi yose. Urakoze Mana kubabariye, urakoze kubagendere wasuye, kandi ubakoreye ibitangaza, igitangaza gikomeye. Amazina yabo reka yandikwe mu gitabo cyawe cy'ubugingo. Urakoze kubikoze, kandi ugendere buri muntu wese wonetse muri iteraniro. Mwuka wera umugenderere, yumve asobanukirwe ko gukiranuka ari cyo cyonyine ushaka kuruta ibindi byose. Turagushimiye kubyumvise, turagushimiye kubikoze, kandi tuguhaye amashyi. Turagushimiye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu. Amen.